ababyeyi bose bazi uburyo kuba umubyeyi ari cyo kintu cyiza kurusha ibindi byose gishobora kuba ku muntu uwo ari we wese. Igishimisha kurushaho ni ukubona umwana wawe akura. Biba akarusho iyo umwana atangiye kuvuga amagambo ye ya mbere. Urabyibuka? Ya magambo avuga mukarwana no kuvumbura icyo ashatse kuvuga. Aha ni muri cya gihe umwana arwana no gukora interuro no gushaka igisobanuro cya buri kintu. Uru ni urugendo rushimisha ababyeyi, ariko rushimisha kurushaho iyo umwana muto atangiye kuganira mu rurimi rwe kavukire. Bitera ibyishimo buri mubyeyi wese kumva umwana we w'igitambambuga atangiye kugerageza kuvuga amagambo nawe nk'umubyeyi uvuga. Iki ni igihe cy'ingenzi cyane kuri buri mwana, kubera ko nibwo abatangiye kubaka ubumenyi buzamugeza ku byo azageraho byose mu buzima. Ubushakashatsi bwakozwe n'ishami rya Loni rishinzwe uburezi, ubumenyi n'umuco UNESCO mu mwaka wa 2008 bwagaragaje ko abana biga kuvuga ururimi kavukire bakimenya kuvuga kandi bakaruheraho bagitangira kwiga gusoma no kwandika, aba bana boroherwa no kwiga mu mashuri abanza. Ubundi bushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Oxford mu Bwongereza bugaragaza ko umwana wigishwa mu rurimi atavukiyemo iyo agiye ku ishuri aba ari inyuma y'imyaka 6 ugereranije n'umwana uganirizwa kandi akigishwa mu rurimi kavukire. Abana baganirizwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda iyo bagitangira kuvuga bagira ubushobozi bwo gutekereza byihuse kubera ko batavunika batekereza mu Gifaransa cyangwa se Icyongereza. Urugero, umwana uganirizwa Ikinyarwanda kandi akigishwa kugisoma yubaka imyitwarire ya kimuntu mu buryo bworoshye cyane kubera ko yisanga mu bandi bitamugoye. Umwana ukiri muto asobanukirwa mbere na mbere ibintu bimuri hafi biturutse ku byo yumvana aba bana nabo, kandi gusobanukirwa ibikuri hafi niyo ntangiriro y'ubundi bumenyi bwose. Gusobanukirwa neza n'ibiri hafi yawe niwo musingi w'ubundi bumenyi bwose busigaye. Babyeyi, murakangurirwa kongera ubufatanye n'abarimu b'abana banyu mukomeza guteza imbere ubumenyi bw'ibanze mu gusoma no kwandika Ikinyarwanda. Iyi ni imwe mu mpamvu umushinga USAID tunoze gusoma wibanda ku gukora ibikorwa bigamije guteza imbere imyigire n'imyigishirize igamije kuzamura ubushobozi bw'ibanze bwo gusoma no kwandika Ikinyarwanda. Uyu mushinga uhamya ko kumenya gusoma, kwandika, kumva no kuvuga neza Ikinyarwanda ku bana bo mu mashuri y'inshuke n'icyiciro cya mbere cy'abanza ari byo musingi w'ubundi bumenyi bwose busigaye. Niyo mpamvu USAID tunoze gusoma ifatanya na REB mu gutegura no gutanga amahugurwa nkarishya bumenyi ku barimu b'Ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza ndetse no mu mashuri y'inshuke. USAID tunoze gusoma kandi ifasha abandika ibitabo by'inkuru z'abana kunoza ibyo bandika. Abitoza umwuga w'uburezi mu mashuri nabo bafashwa kunoza iyiga yigisha ry'Ikinyarwanda mu mashuri y'inshuke n'icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Tunoze gusoma kandi ifasha abashinzwe uburezi mu mirenge n'uturere twose tw'igihugu kuzamura ubushobozi bwabo mu bikorwa bitandukanye bifasha abana b'Abanyarwanda kuvuga, kumva, kwandika no gusoma neza ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umushinga USAID tunoze gusoma ku bufatanye na REB ku nkunga y'ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID.